ngo abagabo bakiri bato ubu bwoko bw'abagore ugiye kujya uhura nabo ukirukankira kure hirya mu byatsi ukihisha. Ni ubwoko bw'abagore 9 ugomba kuzajya ugendera kure guhera uyu munsi. Ni abagabo. Namwe bagore mushobora guheraho mukirinda kwitwara nk'uko nguko maze tukareba ko twaterana imbere. Ngo nk'umugabo ntabwo bikiri inshingano zawe kurinda umugore wawe. Abandi bagabo nuko dutangiye umurinda ngo abaza kumushimisha no kuryamana nawe ngo bakunde bamujye kure. Izo si inshingano zawe nk'umugabo. Mwumve neza mwa bagabo mwe, abagabo muri hehe? Ati reka atahubwo ni inshingano z'umugore wawe kurema imipaka, gushyiraho imipaka ntarengwa. Abandi bagabo bashaka kumuvana mu mwanya mwiza arimo wamushyizemo wowe nk'umugabo. Abasore mwebwe muri hehe? Ati ndagira unyumve neza. Umunsi umugore wawe yatangiye kujya akururana kandi akanishimana n'abandi bagabo bo hanze, ngo akazi ufite si ukumubaza ibibazo byinshi amagana umubaza impamvu yabigukoze ibyo bintu, cyangwa se ugerageza kumurinda kubisubiramo nko kuba wamufungirana mu nzu ngo ntazagira ahandi ajya. Reka ngibyo wapi. Mwumve neza, ni ubutumwa nanone umuntu yatwihereye. Akazi kawe ngo nakahe mugabo nk'umugabo? Ngo wowe nk'umugabo nta kintu ushobora gukorera umugore washyize amaso hanze ngo akugarukire, ngo akunda kugarukiye. Wumve neza ibi bintu nimba mbeshya muzanyomoze. Ati ngo ikintu kizabaho wowe nugerageza ibyo bintu kumurinda ibyo bintu byose nk'umugabo uzibabaza uri kugerageza kumuha gasopo no kumurinda ibintu nk'ibyo ngibyo. Uzarangira ubabara umutima wawe gusa. Abagore ntugakine nabo. Ubuzima tubamo buragoye kandi uko bugenda bucya urushaho gukomera no kwa mayobera akazi. Bicunze nabi ntumenya iyo watakariye. Niyo mpamvu guhera uyu munsi jya ukurikirana amasomo wungukira hano kuri TÉLÉ MONTAGNE RWANDA, niko twitwa. Amasomo yagufasha mu buzima. Reka turakare. Aya magambo ngiye kuvuga nimuyumve nabi, niko kuri. Ati wowe nk'umugabo igihe umugore yakunaniye ugatangira kumuganiza ko yareka abo bandi bagabo cyangwa se abasore ku bwawe, wowe watangiye gutsindwa byarangiye. Ngo umugore nakubahuka abinyujije mu bandi bagabo aryamana cyangwa se akorana ibindi nabo, nagusuzugura areka abandi bagabo bakaza mu buzima bwiwe nka kumwe udukobwa tureka abasore mu myaka mito y'ibyiruka. Ati imyitwarire myiza nk'umugabo uzamureke ujugunye inzererezi ku muhanda aho wayikuye. Njyewe ndi gusoma nta muntu ntutse, ndi gusoma. Ngo abagore bitwara gutya nta mwanya w'umugore cyangwa se w'abagore baba bakwiye ku mugabo w'umunyabwenge nkawe. Wumvise ariko ngo abababa bakwiriye imihanda kandi iteka ryose bazahore bakwiriye imihanda. Twagiye bagabo ngo ubu n'ubwoko 9. Reka twinjiremo neza noneho 100% baba bazaca abagabo baba inyuma ngo cyangwa nk'umugabo uzitondere aba bagore. Ba bagore badahama hamwe, ubwo n'ubwoko bwa mbere. Ngo aba bagore barabashaka attention ku bagabo benshi cyangwa se abasore. Uzasanga bene aba bagore ari ibintu bitaborohera kuguma hamwe ngo bakundane cyangwa se bagume hamwe n'umugabo umwe ngo bari mu mubano urimo icyizere. Birabagora cyane, nta kwizerwa bagira, ngo nta kintu bazakuzanira uretse kuribwa n'umutima. Ngo kandi uyu mugore ntuzigere utekereza ko nagera iwawe azatuza. Abakobwa bakunda ibirori abo ni ubwoko bwa kabiri. Ubu bwoko bw'abagore uzasanga bakunda ibirori n'ubuzima bw'ijoro aho kubaka imibanire ihamye n'abandi. Ubwo nabo bagabo babo nyine cyangwa se abakunzi babo uzasanga bikundira ibirori. Iyi myitwarire yabo ati uretse kuba izakuzanira ibyago no kuzezengera gusa, ibyo ngibyo gusa mu buzima bwawe, ubundi ukikubitana hasi nabo mu gihe bazaba basubira hasi, nta kindi bizakuzanira. Ubwoko bwa gatatu ngo ni abagore mwebwe mwita ngo bakunda ibintu. Ngo abagore nk'aba uzasanga bakunda ibintu kuruta agaciro ko babanye cyangwa se bazabana. Ngo uyu mugore nta na rimwe azigera anyurwa n'ibyo uzamuha niba ateye gutyo. Ndakurahiye ndakuburiye njyewe niko nabaye. Ngo uku kutanyurwa k'uyu mugore agirira ibintu niraha nta kindi bizazana uretse icyago kibasira amafaranga n'ubukungu bwawe ubwo ari bwo bwose waba ufite. Kandi ngo nyizera ni umugore abashobora cyangwa se azabashobora kugusiga igihe ufite imifuka iremereye kuruta iyawe azazira. Ayo ni amafaranga mvuze. Azaguta ahunga inzererezi aguhungire kure. Ubwoko bwa kane
ni abagore bafite ahashize hababaje, ahashize harimo ibibazo, bafite ahashize habi. Ngo uyu mugore nuhura nawe uzirukanye. Ni wa mugore uzasanga yarahuye n'ibibazo muhashize he, ndetse na rimwe na rimwe uzanasanga harimo n'amahitamo cyangwa se imyanzuro mibi yagiye afata, cyane cyane muhashize uzasanga harimo amahitamo menshi mabi yagiye aranga ubuzima bwe. Urugero, gukuramo inda. Umugore nk'uyu ngo azakubera ikimenyetso cy'umutuku ku hazaza hawe nawe. Ngo aba bagore baba bagendana imitwaro n'ibibazo bitarangiye. Nabo bagore kandi ngo ibi ni ibintu ubundi bibangamira kandi bizabangamira bibi cyane imibanire yawe nawe. Ngo ntabwo ukeneye ibindi bibazo mu buzima bw'umugabo, ubundi abagabo bafite ibibazo ibihagije, ibibazo baba bafite. Reka tuvuge ku bagore batubaha, ba bandi b'umwanda niko avuga, batagira umuco niko handitse. Ngo aba bagore uzasanga badakorana, ntibagira ubukorane n'ubufatanye, nta cyubahiro bazakuzanira uretse amatiku n'ibibazo bitari ngombwa. Ni abagore ni ubwoko. Reka nkwereke ngo ubundi ibintu ukuntu bimeze, ngo imibanire ubundi isaba kubahana kandi no kumvana, kumva umuntu. Ngo kandi abagore ntabyo baba bafite, ntabyo bazaguha. Ngo abo bagore bazahora bashyira hasi ububasha bwawe ndetse n'imiyoborere yawe nk'umugabo. Ngo kandi ibi ntabwo nizeye ko uzabyihanganira by'igihe kirekire. Ni umugabo mbwira, niyo waba wihangana gute? Hano ni kuri TÉLÉ MONTAGNE RWANDA, wakurikirana ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima, kuko twizera ko biri mu bintu twese dukenera ngo tubeho neza kandi tujyana n'ibihe. Uri ahantu hanyaho rero, niyo mpamvu iyo umanutse munsi y'iyi video ubaye utarabikora ukareba ahantu handitse ijambo subscribe, aho ngaho kakanda, ubutaha mutangira kujya mubona ibiganiro byacu byose mu gihe kizaza mu buryo buboroheye. Reka dusoreze igice cya mbere hano kuri iyi ngingo. Abandi bagore 5 basigaye turavugaho mu munsi umwe cyangwa se 2. Ntucikwe iyi video iri ku kirahuri cyawe naguhitiyemo ushobora kureba.